mwaramutse neza mwese aho muri turabasuje cyane mwese ngo amahoro ya Kristo n'ubuntu bwe bikomeze biganze dushimira Imana ku burinzi bwayo ikomeje kuturinda kandi ikaturindira mu bihugu bitandukanye iyo Mana ishimwe kandi ihabwa icyubahiro rero turabiyegereje kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana Imana yaradushyize ku mutima turakomeje na huduma y'ijambo yo gusengera igihugu cacu ndetse n'itorero ry'Imana ku isi ndetse n'abarwayi n'ibindi bibazo bitandukanye abantu bagenda bagira rero mbere tutaraganira ijambo ry'Imana reka tubanze dusenge Mana turagushimiye ku burinzi bwawe turagushimiye ku mirimo n'ibitangazo ukora Dawudi aravuga ngo azaza aryama yiziguye kuko Uwiteka ari we umuhesha kuba amahoro turagushimira ku mirimo n'ibitangazo ukora Uwiteka Nyiringabo uruwera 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 intebe yawe ugoswe n'ishimwe ya Isirayeli basogokuruza barakwiringiraga bagatabarwa nubwo tugendera hagati y'amakuba n'ibyago uzaramura ukuboko kwawe kurwanya umujinya w'abanzi baje warangira vango mana ntureke imirimo y'intoki zawe turagushimira ku burinzi bwawe kuba duhari so gukiranuka si imirimo ntabwo ari n'amashuri ahubwo n'ubuntu bwawe nuko imbabazi zawe ziba ziri hejuru yacu kugira ngo zituramire Dawudi aravuga ngo nubwo ngendera hagati y'amakuba n'ibyago ngo uzaramura ukuboko kwawe kurwanya umujinya w'abanzi baje aravuga ngo imbabazi zawe mana nizo gukundwa kuruta ubugingo reka zikomeze zibana natwe mana turakwiyegereje muri iri jambo tugiye kuganira n'ubwoko bwawe aho bari mu bihugu bitandukanye ku migabane y'isi itandukanye mana iri jambo ryawe rigira icyo rikora mu bagaragu bawe tuguhaye kaze kugira ngo umwuka wawe yaratuyobore kuko niwe uzituniye niho itavugwa uko bukeye n'uko bwije ngaho abantu natwe kandi igisa n'ikibi cyose turagicashe gishobora kuduhungabanya gishobora gutuma tutumva ijambo ryawe gishobora gutuma tutanezerwa muri ibi bihe bigoye birimo turi mu butayu Pawulo aravuga ngo dufite amakuba impande zose ariko ntitwihebye Imana kuko turi kumwe nawe ni wowe se wifuze ukaba umugabo w'abapfakazi turagushimiye Imana turagushimiye ku burinzi bwawe turagushimiye kuko watugira icyizere ko tugabira umurimo wawe turakurarutse kugira ngo ukomeze Imana natwe amahoro yawe n'urukundo rwawe ukomeze biganze uhereye none ukageza iteka ryose Imana ntureke imirimo y'intoki zawe urakoze Data kukuzumvishije kandi ukomeye kubikora mu izina rya Yesu Kristo dusenze reka dusome ijambo ry'Imana muri Zaburi 138 turasoma umurongo wa 7 n'umunani mirongo ibiri gusa dusoma ijambo ry'Imana ryavuze ngo nubwo ngendera hagati y'amakuba n'ibyago Imana ishimwe cyane ngo uzanzura uzaramburira ukuboko kwawe kurwanya umujinya w'abanzi baje ukuboko kwawe kw'iburyo kuzankiza Imana ishimwe cyane kuri iri jambo Uwiteka azatunganya ibyanjye rwose Uwiteka imbabazi zawe ngo zihera iteka ryose ntureke imirimo y'intoki zawe reka dusubire umurongo wa 7 havuze ngo nubwo ngendera hagati y'amakuba n'ibyago uzanzura uzaramburira ukuboko kwawe kurwanya umujinya w'abanzi baje ukuboko kwawe kw'iburyo kuzankiza Uwiteka azatunganya ibyanjye rwose Uwiteka imbabazi zawe zihora iteka ryose ntureke imirimo y'intoki zawe Izaburi ni Dawudi wayiririmbye yaririmbye wenyine 73 hariho zimwe yaririmbye ayasenga hari izindi yaririmbye ayashima kandi bagiye baziririmba mu bihe bitandukanye Iyi zaburi ni imwe muri zaburi z'amashimwe iyo duhereye muri zaburi 135 ukageza kuri zaburi 150 ya nyuma tuba twinjiye mu gice cya 5 cya zaburi manake bazita ngo ni zaburi z'amashimwe hariho zimwe basenze hari izindi baza baririmba bari mu maganya bari mu ntambara iyingiyi yarahayashima Imana agarurira Imana amashimwe ku mirimo n'ibitangaza Imana yamukoreye ubwo yamurwaniriyaga intambara
yarivuze Zaburi 144 umurongo wa mbere aravuga ngo Uwiteka himbazwe ngo wigishira amaboko yaje ngo kurasana n'ingozi zikibi kuko yari afite abanzi benshi bari bamugoye kimwe natwe ubu nyine dufite umwanzi utugoye ni Satani buriya Satani niwe uzutuma abantu bicana niwe utuma abantu bagirana nabi niwe uzumara urukundo mu bantu kuko ari umwami utegeka imyuka mibi yo mu kirere ariko umuntu iyo dusenze Imana izayumva nashatse kugira ngo tukomeze tuganirire ijambo yavuga ngo utakira Imana turi mu mibabaro utakira Imana turi mu mibabaro Pawulo yandikira Abaroma 8:18 yarabwiye ngo mbonye ko imibabaro y'iki gihe idakwiriye kugereranywa n'ubwiza tuzasho kuko ngo ibyaremwe byose ngo bifite amatsiko yo gwishurwa kw'abana b'Imana Imana ishimwe cyane ibyaremwe byose ngo bifite amatsiko yo gwishurwa kw'abana b'Imana muri isi turi mu butayu turi mu ngorane yo yaravuze isura 23:10 na isura nkuru muri kiriya gitabo cyayo aravuga ngo izi nzira yunamo ngo nimara kuzivamo ngo zavamo meze kizahawe yatunganijwe rero turi mu rugendo turasa n'abantu bari mu ruganda icyuma bataragicisha mu ruganda kizagitungana neza ariko iyo bamaze kugicisha mu ruganda kizagitungana neza kigakora ibyo cyakagombye gukora neza natwe muri isi dufashe igihe gitoya turi mu ntambara niko yowe yavuze kubera umubabaro n'agahinda kubera intambara kubera gutekereza n'agahinda kare mu mutima wiwe akabura igisubizo Pawulo ngo aravuga ngo mbonye ko imibabaro y'iki gihe ngo idakwiriye kugereranywa n'ubwiza tuzahishura kuko ibyaremwe byose ngo bifite amatsiko yo gushurwa kw'abana b'Imana Imana ishimwe cyane Pawulo ngo akomeza itorero ry'i Roma kubera intwaro y'i Roma yari igoye abantu nubwo nyine dufite amakuba impande zose niko Pawulo yabwiye itorero ry'ikorera aravuga ngo dufite amakuba impande zose ngo ariko ndi twihebye kuko umwami Imana ngo iri kumwe natwe Dawidi yaravuze Zaburi 127:13 aravuga ngo mbanararabye ngo iyo ntareba kugira neza ngo mu isi yabaho kugira neza kw'Imana bagiye bahura n'imibabaro nyinshi bagiye bahura n'intambara nyinshi yisomeza Zaburi 127:1 aravuga ngo nzanifuza kubana n'abantu bose amahoro ngo ariko abantu bo bagashaka intambara buriya amahoro arabuze kubera imibabaro kubera yuko turi mu bihe bigoye turi mu bihe bya nyuma turi mu bihe by'intambara ibihe by'amapfa imfubyi n'abapfakazi zikomeje kwiyongera imihana ikomeje gusha ibihugu byinshi bitari bikeya bifite intambara uratekereza muri Siriya kumva hari intambara watekereza mu gihugu cyacu kumva hari intambara watekereza muri Somali ukumva naho byacitse za Yemen n'ahandi hose mu bihugu bitandukanye za Nigeria ubwoko bw'Imana ko buratoteswa intumwa ngo zihanganiye iyo mibabaro zirwana urugamba zirarutsinda Dawudi washingagarura Imana amashimwe muri Zaburi aravuga ngo nubwo ngendera hagati y'amakuba n'ibyago ngo uzarambura ukuboko kwawe kurwanya umujinya w'abanzi baje ngo arangiza aravuga ngo Mana ntureke imirimo y'intoki zawe Mana ishimwe cyane ukuboko kw'Imana kuba kuri hejuru yacu kugira ngo kubashe kuturamira Abanyisiraheli bari muri Egiputa ngo babakubitaga inkoni nyinshi zirankoni ngo bari mu bubata cyane ngo barataka ubundi umuntu ababaye azataka umuntu azasitara agataka umuntu yarwara agataka umuntu yasonza agataka umuntu yakenaga agataka umuntu yafusha agataka umuntu yasengerwa ibyiwe cyangwa yabohwa cyangwa se umuntu yanyagwa ibyiwe agataka nubwo ibyaremwe byose ko birataka abantu bose ko barataka baba ari abatunzi nta mahoro bafite baba ari abakene nta mahoro bafite ariko ikibazo ni ugukena ubutunzi bwo mu mwuka ni ugukena ijambo ry'Imana buriya abaperezida benshi b'ibihugu barara badasinziriye kandi bafite za miliyari bafite ingabo zibazungurusa ariko nta mahoro bafite kuko bari muri isi ko turagenda turi mu butayu muri iyi isi turi mu butayu uzutekereza ubutayu urimo abanyisirayeli ngo batakira Imana yabo ngo Imana yohereza Mose umugaragu wayo
Imana iramubwira ngo numvishe gutaka kubwoko bwanje, numvishe kuniha kubwoko bwanje. Mose yatanze amasababu menshi, sinzi kuvugana cyari umwana mutoya. Imana iramubwira ngo zajana nawe nkuhure, humura zajana nawe nkuhure. Tawundi uturuhure imibabaro turimo. Yesu yabwiye abigishwa arababwira ngo yemwe barushe n'abaremerewe ngo nimusange kugira ngo mbaruhure, kuko ari njyewe ufite ingata y'ubugwaneza. Nta kindi cyo turuhura ni ijambo ry'Imana, no gusenga Imana, no kwizera Imana, no gufata ibyiringiro byacu tukabizamura be tukabirundurira mu Mana. Abantu kenshi usanga tugenda tugira imisare myinshi, tugenda tugira intambara nyinshi. Ariko iri jambo ry'Imana ryatubwiye ngo mbonye yuko imibabaro y'iki gihe idakwiriye kugereranywa n'ubwiza tuzashura, kuko ibyaremwe byose ngo bifite amatsiko yo gushurwa kw'abana b'Imana. Zaburi 117 n'umurongo wa 4 ravuga ngo bazerereye mu butayu ngo badafite umudugudu wo kubamo. Aba ni Abanyisiraheli ngo igihe bari bavuye mu Egiputa cyangwa se muri Egiputa, ngo bazerereye mu butayu ngo badafite umudugudu wo kubamo, ngo maze bataka Imana ngo Imana ngo ibakize imibabaro yabo yose. Bamwe ngo marayika ababeraga ikingi y'umuco, abandi akababera umwijima. Ni amakuru maremare ukunda Imana yabacishije mu nyanja kubwo kwizera. Imana ishimwe cyane. Umukristo yari mu rugamba, ari ku rugamba nta kindi kiza kimufasha ni ukwizera. Ukizera Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe. Dufite amakuba impande zose, ariko ntitwihebye. Muhumure Torero ry'Imana, wowe urara urasinzire, wowe ufite ibikoye imfubyi n'abapfakazi. Imana ise w'imfubyi kaba umugabo w'abapfakazi. Imana iba yiteguye kuturengera igihe cyacu cyose, kuko yatangije umurimo mwiza muri twe ni nayo izana gusoza. Ngo batakiye Uwiteka ngo abakize imibabaro yawo yose. Tawundi waturuhura imibabaro, tawundi waturuhura agahinda dufite. Hari igihe umuntu azagira agahinda, bamwe bakaja mu businzi, abandi bakaja mu pagani, abandi bakaja mu matabi kugira ngo barebe kuko ngo intekerezo zabo ngo zibasha guhinduka. Ahubwo niho zirushirizaho, umuntu niwe arushirizaho koroha. Ariko nta kindi kiza kimara umwana ni ugusenga Imana. Yakobo yabwiye bene wabo aho batatani mu bihugu byazia cyangwa se mu mahanga, arababwira ngo mbese muri mwe nimara ubabaye Imana ishimwe ngo nahasenge. Aravuga ngo amasengesho y'umukiranutsi agira umumaro yasenganye umwete. Mbese muri mwe nimba hari ubabaye nasenge, nimba hari unezerewe ngo naririmbire Imana. Kandi umukristo igihe cyacu cyose mu makuba tugomba kunezerwa. Umukristo arangwa n'ibyishimo, wapfusha, wafungwa, wabohwa, wagirirwa nabi. Umukristo wese arangwa no kwihangana, arangwa no kwizera, arangwa n'ibyishimo. Mu bibaho zose muze muhora musenga, kuko ari by'Imana mwe dushakaho muri Kristo Yesu. Pawulo wa niko yabwiye itorero ry'i Tesalonika, arabwira ngo musenge ubudasiba, kandi mube maso ngo mu bibaho zose muze muhora mushima, kuko ari cy'Imana mwe dushakaho muri Kristo Yesu. Yesu yihanganiye imibabaro ku musaraba kugira ngo je nawe tutarimbuka, ahubwo duhabwe ubugingo buhoraho. Yarayihanganiye, aravuga ngo Data ubahiriza umwana wawe. Yemwe abarushe n'abaremerewe nimusange kugira ngo mbaruhure. Nubwo tugendere hagati y'amakuba n'ibyago, Imana iba yiteguye kurambura ikiganza cyayo kugira ngo ibashe kutugirira neza. Torero ry'Imana, mukozi w'Imana wawe utegera, wa mumama we, wa mupapa we, wa musore n'inkumi we, wa mukozi w'Imana wawe utegera muri iki gitondo cyangwa se muri uyu mugoroba bitewe n'amasaha urimo. Nubwo tugendere hagati y'amakuba n'ibyago, Imana izarambura ukuboko kwawe. Dawidi aravuga ngo Mana ntureke imirimo y'intoki zawe. Imirimo y'Imana ngo irondorwa n'abayishimira yo. Ikindi kiza kimara umubabaro mu mutima w'umuntu ni ugutekereza ubuzima, ni ugutekereza Imana aho yagukuye, ugatekereza ibitangaza Imana yagukore. Dawidi ngo asubira mu bitangaza, aravuga ngo Mana ntureke imirimo y'intoki zawe. Imana ngo inezezwa n'iryo jambo. Imana ntizikunda abantu bihebye, abantu bacitse intege, abantu biyunamiriye. Imana izikunda abantu bihanganye, kuko yo kubera kwihangana ngo Imana imwite umunyamahirwe. Nimwihangane kugeza igihe muzabonera imvura yitumba, ngo kugeza igihe tuzabonera imvura yitumba. Nuko uko umuhinzi azayihangana ngo ategereje imyaka ye kwizera kugira ngo asarure.
ijambo ry'Imana niko ryatubwiye hano ku murongo wa karindwi. Imana ishimwe cyane. Ngo nubwo ngendera hagati y'amakuba n'ibyago, ngo uzanzura uzarambura uramburira ukuboko kwawe kurwanya umujinya w'abanzi banje. Ukuboko kwawe kw'iburyo kuzankiza. Uwiteka azatunganya ibyanjye rwose. Uwiteka imbabazi zawe imbabazi zawe zihora iteka ryose. Ngo tureke imirimo y'intoki zawe. Muri uru rugendo imirimo y'Imana irondorwa n'abayishimira. Nubwo dufite amakuba, nubwo hari ibibazo, nubwo hari intambara muri isi ya none, itorero ry'Imana riragowe hirya no hino, abantu barasogotwa, intumwa ngo zarihangane. Ariko muzi Stefano ngo baramufashe bamubaga uruhu nk'igitungwa, ngo amara iminsi itatu aracikana, bamuhuriza amahiri baramwica. Ariko ngo ataracikana aravuga ngo Mana ubabarire ko batazi icyo bakora. Abo baradutegereje, intumwa zahuye n'ibibazo, bayakobo bagiye babahanura ku magorofa ngo bagiye ayasamba bamuhurizamaye. Abo bose bihanganira iyo mibabaro ba Yesaya bicishwa ingero, bamucamo kabira n'umubwira ngo nihakana Imana. Aravuga ngo kuva yambamagara ntirampemukira n'Imana itazimuka. Nimwumvire vuba ko ndasigaje kwanza mu gihugu cy'umudendezo, igihugu cy'amasezerano. Bayobo baradutegereje, ba Daniyeli na ba Nowa baradutegereje, bari muri huduma baradutegereje, baguwe neza mu gihugu cyo mu ijuru. Igihugu tutazongera kugira mu mibabaro. Rero nimwihangane, nubwo dufite amakuba, nubwo dutekereza inyuma n'imbere, tukabura igisubizo. Hari igihe umuntu azagira ibyago, umuntu akananirwa no gusenga, cyangwa se wanasurwa ugasurwa n'abantu baguca intege. Imibabaro yacu y'abakristo tizimarwa n'ubusinzi, tizimarwa n'ubusambanyi, tizimarwa no kuja mu bapfumu, tizimarwa n'ubwenge bwacu. Imibabaro ya Kristo ima ishirira mu nzu y'Imana. Nta handi twabona agakiza, nta handi twabona igisubizo. Bakozi b'Imana, rero Imana ishimwe kuri aya magambo. Imana ishimwe kuko yatugiriye icyizere, ikatugabira umurimo wayo. Rero nimuhumureke, yatangije umurimo mwiza muri twe, izanabusoza. Mana Aburahamu na Isaka na Isirayeli, turagushimiye kubw'ijambo ryawe ryatubwiye ngo nubwo tugendera hagati y'amakuba n'ibyago, uzaramura ukuboko kwawe kurwanya umujinya w'abanzi bacu. Mana ntureke imirimo y'intoki zawe. Tukweresa abera bose bari mu bihugu bitandukanye, duhereye mu gihugu cyacu Mana. Uri Imana yo kwizerwa no kwiringirwa. Tukweretse Afurika yacu Mana, dore irimo intambara, irimo ibibazo byinshi, imfubyi n'abapfakazi zikomeje kwiyongera. Abantu barara badasinziriye, abantu kubaricwa uko bukenda uko mwije, abantu bakagwa ku misozi bishwe n'umwuma, bishwe n'inzara, bishwe n'agahinda. Ariko turagusaba Mana kugira ngo dutabare, utabare itorero ryawe muri iki gihe, udukure muri aka gahinda, udukure muri iyi mibabaro Mana. Ijambo ryawe ryavuze ngo mbonye ko imibabaro y'iki gihe idakwiriye kugereranywa n'ubwiza tuzajeho, kuko ibyaremwe byose bifite amatsiko yo gushorwa kw'abana b'Imana. Muri iki gitondo, muri uyu mugoroba, kwereza abera bose aho bari muri isi, mu bihugu bitandukanye, abari muri Aziya, abari mu Buraya, abari muri Amerika, abari muri Australia, abari mu bihugu bya Afurika, imigabane yose kwingana y'isi. Itorero ryawe turarusha Mana, turakwiringiye, utwongerere ibyiringiro kandi utwongerere kwihangana, utwongerere gukiranuka Mana. Hari abamama bamaze igihe kirekire barabuze Zahaba, turagusaba kugira ngo bakure muri karaka abantu, ubakure muri iyo mibabaro Mana, kugira ngo uzabaheze bazabihigura imbere y'amaso yawe, kugira ngo nabo bakikire nk'abandi babyeyi, kugira ngo imibabaro n'agahinda bafite gusuhuza umutima bagerageje mu bapfumu, bagerageza mu bitaro birananirana Mana. Ariko ndagusaba Mana kugira ngo bakureho igisuzuguro, bari mu kwitwa igumba, bakitwa indaya, bakatukwa. Ariko Mana turagusaba kugira ngo bakure muri ako gacikane, bakure muri ako kabande Mana, kugira ngo bahumureke kubw'ijambo ryawe. Tukweresa abarwayi bose mu izina rya Yesu, indwara zananira, indwara za kanseri, indwara za diyabete, indwara za sida, indwara zo kutizera, indwara z'ubwoba, indwara z'amacakubiri, indwara z'ubwicanyi, jenoside zihazikorerwa hirya no hino mu bihugu bitandukanye Mana, uhagarike iyo nkota. Ijambo ryawe ravuga ngo ninteza ngo ibyago, Imana ishimwe cyane. Ngo mukaja mu nzu yitirwa izina ryaje, ngo mugaca bugufi, duciye bugufi Imana, kuko ntacyo dushoboye, ariko dushobozwa nawe Kristo uduha imbaraga. Urukumbire Mana, utabare ubwoko bwawe, utabare Mana be, utabare itorero ryawe Mana, ntiharirengana. Utabare abarwayi bamaze igihe kirekire bari mu bitaro, ibyabo zose zarashyiriye kubaga. Ariko turakwizeye kandi twizeye ijambo ryawe, uko ari ukuri, ijambo ryawe ni umutuvura, ni umuti w'umuntu. Muri iki gitondo ugiriye neza abera gusa, abari mu ngeri zitandukanye, abari muri gahunda zitandukanye, ukomeze ubibuke kandi ubagirire neza. Wibuke itorero ryawe, kandi itorero ryawe ni imitima yacu.
turakwiriye kandi turakwizeye. Tuzi kuko ushobora byose, takibashe kurugo imugambi wawe. Urakoze Imana kutugiriye neza kandi byo tugusaba byose twabikoze. Ni mizina yacu tuseze Imana ibaheze umugisha. Umwari kumwe na Evangelista Kigabo Erick Zabo. Imana Data ikomeze kutugirisha.